Ese uriya wanjye utambitse ufite umwana ra? Uriya mwana afite yamukuye ko mperuka ntawagira. Yanjye nsizemo imvune pe. Gusa hari ikintu kiburahora. Rwose rwose ndabikosoye pe. Ku buryo abantu bose bazajya baza bakavuga ati: "Umuhungu yaracishije rwose." Kuko ari njyewe wubatse inzu y'icyitegererezo mu mudugudu. Ako kaze mpamagare chéri wanjye, mubaze wenda yanyungura igitekerezo, akambwira akantu kabura, kuko njyewe mba nshaka gukora ibintu biri ku murongo gusa. Allo? Umva se, umeze ute, chéri? Ndi mu rugo. Waje nkakwereka se, nsanga hahandi nubatse, nkwereka hari akantu nshaka kukwereka, umfasha. Sawa, banguka. Banguka, hari ahantu nshaka kujya, kuko namaze no kwitunganya, ariko ni ukureba gusa, ubundi wahita usubira. Ndagukunda se, urambaza ngo ndagukunda, nawe ibintu uzi koko. Ndagukunda, ariko ntukagire ikibazo. Sawa. Urumva urambwira ko utagiye ku ishuri urambona, umbwira ngo wajya gutashya urambona, umbwira ngo wagiye ku ishuri, wihuta vuba vuba. Wanjye nagutumye ari he? Uramuzanye ari hehe? Uraho mwana we, amakuru yawe? Tube twicara, tube tuganira. Umeze ute? Wagiye ku ishuri? Wavuye ryari ko nari nakubuze? Yego, wariye ese? Uriya mugore wanjye nta kibazo mujya mugirana? Naba gufata nabi, najya gufata nabi ujye umbwira, sibyo? Uriya mugore wanjye ntabwo mwizera, hari igihe yagufata nabi kandi aha ujye umbwira. Ubwo rero ngaho genda, ariko ujye umbwira ntajya kigira ikintu kibi kikuba, ujye umbwira najya yigira ikintu ukenera, ujye umbwira. Ngaho ugendere, ntacyo turi kumwe. Nagutegereje, nakubuze. Wahageze kare? Nahageze kare. Ubundi se ko wagira ngo niwe usigaye nibera? Dore nagira ngo nkwereke ya nzu yanjye nubatse, urebe ko nimba hari akantu kaburaho kugira ngo umuntu azagakosore, ariko nyine nawe akaburaho niba bagakosora ndagashwa, kuko nawe urabona ibintu nakoze, urumva? Mbese ibibonso nkawe yabura amafaranga yo gukosora inzu ikamera Ibonso neza? Se ibonso ni amafaranga, man. None se Uzi ko amafaranga yo urayabuze? Nta n'icyagura isabune mfite mu mufuka ubu ngubu, ahubwo uzandwanaho wenda ungurize, wenda ku buryo nyine tuzahita tugura n'agateleviziyo tugashyira muri iki gipangu cyacu. Reka numva imipangu uyifite. Ndayifite. Noneho urebye icyumba tuzajya turaramo, aratavuga ati: "Yeee." Reka, kimeze gito? Sha, nari ngukumbuye. Noneho waje wambaye n'imyenda nkunda. Imyenda urayikunda cyane. Hagiye iyi ni ishati. Uracyabona uteweho. Ndareba nimba ari ishati, nimba ari umupira. Ya chérie, nawe uranshimisha gusa. Wabuze fome. Erega abantu baba bambwira ati: "Ni wowe ugiye gushaka, naho abandi bazaba bacumbikiye abagore." Barakubona rwose, bakamira amazi. Reka, ntabwo ari cyane ariko. None se chérie, urabibona ute mwana? Ntabwo natageze, uzampemba. Ntabwo se, ntabwo wakoze ayikorera. Oya, nawe ntabwo, ariko ibyo uzampemba nta kibazo, uzampemba nta kibazo, ibyo uzampemba tuzabivugana, nta kibazo. Ya, nawe ubundi nakoze igikorwa. Ndabibona. Ubu ngubu nanjye rwose niyo ndi kugenda, mba nyine nishima mu bwanwa nagira. Ya, nkavuga nti rwose. Ese koko ntabwo ufite? Ndabona ufite ikirosani. Ubuse kari ubwana wa muntu we, ni kumera nka ba bandi koko. Ariko wenda nubwo hano nta buriho, ahandi wenda buriho, ariko nta kibazo. Erega ndagukunda chérie rwose. Uzi ko mba numva buri munsi twagiye duhora duhura duhura, ariko ubwo inzu yuzuye ubu ngubu tuzajya duhurira hose hose. Niko. No mu rugo utetse ndi kukuganiriza. Ndi hano se? Dufatanya nyine imirimo. Ahubwo ndashaka ko dupanga tukazajya gusezerana, tukajya mu rukiko tugasezerana, wenda nko mu kwa kabiri, kuko mu kwa kabiri niho abantu basezerana neza cyane. Hano ko byihutishije. Basezerana mwahita mpandika impeta rwose, ngewe nkaba ndagutsindiye. Niko. Sibyo? Ni kera. Ntacyo, reka mbitekerezeho, ntabwo nahita nk'umwanzuro aka kanya. Ubu ni ibyo gutekerezaho koko. None se wantiga umuntu arabanza akabibwira n'ababyeyi? Ababyeyi se, ababyeyi erega barabizi, ababyeyi barabizi ko n'ubundi uri uwanjye. Ariko Ubu ibyo by'ubukwe ntabyo bari bazi. Dushatse twanakinjira rwose, tukaba tunari kumwe rwose, ugatahana nimugoroba. Reka reka, ibyo ntabwo byabaho. Hmm? Oya, byabaho, byabaho, nkakwereka no mu cyumba tuzararamo. Mbese icyo gihe ntabwo nakimenya? Nakimenya, ariko nyine nanjye rega mba numva rwose ndi gutinda, eh? Mba numva rwose sha wa muntu we, ariko nta kibazo, nzategereza, n'ubundi narategereje. Reka. Ahubwo mbwira, ubwo ngubwo se ubwo uzansubiza ryari? Ntacyo, nzagusubiza muri iki cyumweru. Nta kibazo, nanjye reka mbe niteguye rwose, kambe rwose ndya umunyu. Ariko nyine uba utunganya utu twose mbona. Ubwo man nzagusaba serivisi, wenda unshakire ungurize nk'amafaranga makeya hano, naho mpagereye neza. Se waza nateye n'akajaride hariya? Urashaka tuzaba twicaranye rwose Ese ubona ko atabura? Karabura rwose, rega byose. Nga tugomba kuba nk'abasirimu, ubundi mbona ute? Ibintu byose uzambwira nzabikora, niyo wambwira ngo nonaha mbikore nabikora. Hatera akajaride nyine. Nkahashyira rwose, kuko njyewe ndoroje inama hagera nyine umumenyesha ababyeyi, wenda ubwo uzansubiza nyine ku buryo tuzahita tugira vuba. Urumva natwe mu mwaka uri imbere tukazaba turi abantu bubatse, abagabo n'umugabo n'umugore. Nta kibazo. Aga nari nagukumbuye ko wansezeranye ko wagenda ugire urugendo rwiza, ntagire ikintu kigutangira ngo kikubeshye. Nari Sawa, nzagera nzongera nkuvugishe. Sawa sawa. Turuka.